Kiriya mbere sha, kiriya kora naha kora kaboko sha kiriya. Ah, kiriya wamwishe. Yego, ndari gukandika ariko kiriya ririmo. Dore, dore. Kiriya imisigati uri kuzireba ni imiteme. Kiriya ngena na ngikubomeleze. Kiriya wamubonye. Kiriya. Asa kiriya. Kiriya twivuganire mu ndimi z'amahanga. Ah, yes, good morning. Yes, good morning, teacher. Ah, wowe ndi kumva rero nubwo nyine umeze ugiye kumera nk'igitsibika ariko uracyari muto. Reka nze mbwire. Umuhungu wanjye n'ubundi amafaranga, umva, hano aba ari ngo ubwatsi amafaranga. Gusa ndabuze yuko nawe akora akazi ngakawe sha. Karenzi, reka mbikwereke. Kiriya wabonye, kiriya wabonye wowe. Reka sha. Ibintu tumaze iminsi turi gupanga. Barabyemeye cyangwa barabihakanye? Papa, njyewe kubyemeraho ndabitegaga amatwi ngumva bize. Ngiye ibikoresho narabizanye byose bisaba by'abakobwa. Ngenda bibona. Mu nzu birahari. Nawe reba umuntu w'umuhungu, umwana w'umuhungu, bakumva ngo umuhungu wabura aca ngenda ngo yabaye umukobwa ngo ari kujya kwigurisha. Ariko wiyibagiza yuko twavuze yuko ugomba kujya gushaka amafaranga. Wamara kuyabona kugira ubuzima bwacu buhinduke, ukabivamo tukajya mu Batadushora mu bindi. Tukadushora imari. Ikibazo rero, papa, njye mfite ikibazo, hagize nk'umuntu utungura akangura afite gahunda, genza ute? Weho. Kandi urabizi mfite akanyoni. Weho uzamuzana, urumva sha? We buriya numara kumugeza mu nzu, gahunda tuzaba dufite tuzaba twayigezeho. Iyo tuzahita tumucurika amafaranga yose tuyamwake. Umuntu. Nitumara kumukubita twanayamwatse, tumureka agende. Nashaka kujya gusakuza tuvuga tudufatira igisambo mu nzu, ashaka ko kujya kuturega kandi aricyo tuve tutwiga. Twebwe tuzahita tumugira igisambo, avuge buryo ki yageze mu nzu Papa, yabo umva. ari n'umugabo. Navamo umukobwa muzima mwe ku buryo ko urabizi ari abagize inda, rego ni inyacyaro ariko ziba zinahari. Sembuka gira she, sembuka uje kwambara imyenda yo mu kazi abandi. Nyarutsa, nyarutsa uje kwambara, uje gushaka amafaranga. Ihute wa uva mu iyo nzu ubwire ko. Ọmọ mo wá rèé nítorí Ọlọ́run. Ndacyari kwitunganya. Ariko witunganyaga amasaha angahe? Kanze nzo. Yameneyemo imitsi. Rwanda, ndi kukubwira ukihagera. Miss Rwanda 2020 na kangahe? Ukihagera. You will move out of this house. Voka izajya iragaragara. Nabuza nawe umenya ubwenge mwe, nawe umenya ubwenge. Akanya kino ndaga ikirivo. Guca se. Oya. Yabaye. Papa, cyo gukora wabona ni ukwishura, ndaga ari gupfa gukora yawe, ndaga ari gupfa gukora. Rero noneho rero. Ubwo gutya ngiye ku kazi. Ubwo se utangiye umurimo, noneho hari ikindi. Ku kazi. Gira utangire uje. Uzajya uraza kuza yakijama tukamuhuragura, twamara kumuhuragura Ndaga azajya yaducika. akaduha amafaranga tukayizigama, uretse gukuraho 1000 cyo kurya, agandi rwose ni ukubwizigama. Kuri konte nda n'igiceri kizagera. Twakora hano, unyifuriza umunsi mwiza. Umunsi mwiza uhahoro chance. Ngire shashagari. Shagari. Mana we, ariko shaka nimugoroba hari ikigabo twahuye. Shangiye nta n'umwe nabonye. Uduturutu 50,000 yabishinga. Mana, wangujijeho ejo nataye. Nawe rero nawe ujya ukora. Mana, uko njye nataye aho ngaho. Wambabarira. Nataye aho. Ntabwo watangira, ahubwo nyine uyu munsi. Mugire ngo muze ngo birangiye by'abakiriya. Dore musigaye bakijyana barebye iritoto. Uje uri kutugana ku iseta yacu, ujuje gucumura. Uzi ko urishura? Indi urishura. Wowe. Ku mutsina gwande. Noneho batujyana abagabo ku busa. Mukomeze. Ugomba gufata agatsima k'iseta ariko. Ugomba kukishyura. Ukishyura, ndi umusazi. Zana bitanu bitanu hano. Okay, tumwore n'ubundi. Tumaze twerekane. Tumaze twerekane turebe, reba sha. Cya urimo pe, urimo ahubwo nyine nawe nyine ni umukiriya, nawe ni Urambwiye ngo nawe ni umuntu nyine umuntu mugenzi yagura umuntu umeze wacu. gutya, ariko ubona umuntu muzima. Dore sha. Ese wowe Natwereke nyasha. Ngatwereke nyasha. Dore. Sha, umva nyine utwo tuntu twaraturenze, utwo ni utw'abana dutoto. Ubwo ariko twarabirenze. Wabonye ariko. Sha. Mana yanjye sha, umuntu waza kugura inda imeze gutya. Waragoswe. Inzobe nziza undusha, akaguru keza undusha, reba. Ese ubu ngubu yambaye ibi? Iyi ngiyi ni style yabaye. Kubera ryanjye sinabura. Ese ubundi uri umukobwa? None ndi umuhungu. Umunsi umukobwa avuga ikibaze. Sha, ndebera kweli. Uzi ko avuye gukina umupira. Avuye kunywa ibiteri. Dore sha, wayibonye. You will move out of this house. Okay, reka nze turebe. Nyine reka nze tumwihorere. Hanze turebe, turamenya uwo baragura mbere. Okay, nari. Twe turasanga ngaha. Abagabo baza aha ngaha. Baratuzi. Barakuzi, baraguhazi, nge ndi mushaje. N'ikindi, abagabo baza aha ngaha bose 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 bose. Twe nitwe bazi, baratumenyereye. Barabasaziye. Ahubwo nawe ariko ubona uri Nta muntu ushobora guhora arya ibirayi gusa, bagomba gushiramo Ase we. n'utundi tubundi. Tuvugishe ukuri. Buriya watanga serivisi imeze. Ariko wambonye nikunyongeye, nikubembeleze, wambonye, wamubonye. Tumwihorere. Narebere reka nze tumwihorere. Oya, tumwihorere. Natwe ntabwo twakoze. Reka nze tumwihorere. Wowe ucuruza. Umubonye. Niba mugura ntarira. Okay, ntarira. Sha. Niba kugura bakugura, ntabwo turi bufunge. Wamubonye. Okay, karibu kiriya. Umva, undusha kiriya, karibu kiriya, dore sha, kiriya, kiriya wamwishe. Yego, ndori iri gukandika, ariko kiriya ririmo. Dore kiriya, imisigati turi kuzireba mibi. Urabona cyarimo da, nawe ibi rwose nyuguza sha. Nyuguza. Kiriya, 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 kiriya. Nawe nyuguza. Kumbele. N'izindi ndimi. Kiriya, wamubonye. Ese kiriya, urajya kugura ikintu kimeze gutya duhari? Kiriya, njye mbaye iki? Njye mbaye iki? Mwese Okay, namubonye. turakwindika bazi. Gusa ntabwo ubona ko umuntu aba arimo. Ni dutoya rero, ariko ibi byo. Kiriya, wambabariye ugakozaho inzoga. Buretse. Kiriya, oya, kiriya, oya. Apostle will hear of this. Kiriya, dore. Waretse akijogoza, sari gutanga ye, reka yijogoze, data ijogoze. Kiriya, uri kujya gushogora abantu bakuze. Aho narimo mwana, ariko ni ukuri mukuru nyine. Kiriya. Oh my God. Okay, ngaho nyine agura abana na Ewe we, ye gani rigama benge Nani ni twa tunyonyi ndyamagamo. Ariko ubundi Ukumva wayisugwamo. Kiriya, ukomoka he? Ukomoka ko Muri nge kuri kumva nagucerere, ngenda mu diaspora. Uri mu diaspora. Usi kiriya mu diaspora ko nzi kavuga indimi, ugiye kuvugura izi njakarafu zitazi n'indebye. Kiriya, abandana n'indimi bazi. Ase kiriya, uri kujya kugura kuko ndebera ko. Zimanze mbumva. How much money? Kisi yabereye kiya kigo. Nta nubwo niko bisobanura. Njakarafu. Kiriya. Uvuga wowe Umuntu uri kumubaza ngo match, akavuga ngo yabereye ku kihe kibuga, uwo ni we. Icyongereza si wowe, mbona uri umusirimu cyane. Dore utubwa amaribori ni gose. Nyashe sinakubwira. Ibibere ni ibiteme. Kiriya, genda na ikubombeleze. Wamubonye kiriya. Ase kiriya. Kiriya, kiriya, twivuganire mu ndimi z'amahanga. Ha, yes, good morning. Yes, good morning, teacher. Ah, wowe ndi kumva rero, nubwo nyine umeze ugiye kumera nk'igitsibika, ariko uracyarimo da. Ase kiriya. Uracyarimo. Uratwibagiwe. Stop. How much money? Tuvugane, nigegere tuvugane. Nyegere hiki. How much money? Genda, 100,000 gusa. Ajya mabyi. 100,000 si 100,000, mugiye kugura ihene n'indangiza bahita bayindekera nani? Kiriya, ariko jewe ntanagusogongeza ko ikubye 100,000, njye twaragenda wanabona ari byiza kandi tuza tukahita dukomezanye. Ariko ntabwo nzi udukoryo twawe, mugani manza ujye no Kiriya, njyewe urakudukoryo kubera ukuntu nihagarika. Udukoryo. Kubera ukuntu nihagarika, kiriya, ndarenze, reka mbikwereke. Umva, ni wowe. Wowe twatuma ngiye kubanza, ahubwo abantu bazi no kuba Ujya umuntu aragira bakanamenya ngo Kiriya, uyu baramenya. ni we njye wa nyawe. Gendera, kiriya, wambonye. Uranyereka n'utundi kiriya, ndutuposte, ariko kiriya, uri kumubona umuhinzi. Kiriya, twigendere, kiriya. Umva, mwebwe muracyari abajangweri ku kibuga, mwishake. Dusubire, namwe murabona abandi. Kabisa, kiriya. Utwaye abagabo. Rikandi. Mwanya wawe. Meze biteze? Sawa, man. None siko ndi kubona wifunze hano, mwari kuhakora iki? Ndi gushakisha inzira nakerekeza aho, man, nazibuze. Buca ngiye rero ngiye kuyigura. Ngoko se? Wapi, ngiye kuyigura. None se? Sinakubwira ngo ngiye kuyigura. Ngiye kuyigura. None se kandi ni inka? Ngiye kuyigura. Ni intama se? Ye kira. Ngiye kuyigura. Sizi ko baguraga iki? Ngiye kuyigura. Bibiliya se? Wapi wapi ni indaya. Ntabwo uzi ibiri kubareba. Hari ibihungu rero bisigaye byarigize abakobwa, niba ari indaya akajya kuyicuruza, byamara kugufata mu kanya mwagera mu nzu akagucurika amafaranga yawe yose akayajana. Bamaze. Wagira ngo uratabaje, noneho bagahita bagufata nk'igisambo. Bamaze ndahari. Bayanyake ariko ibyanjye byo nagiye kugura nabibonye. Babizi ariko ibyo bihungu ni ibitinganyi biri kuza byigiza abakobwa, bikavuga mu majwi y'abakobwa, y'amajwi meza cyane b'abakobwa baba bazi kurengeza, kizagiza ngiyo ku buryo Byamaze. baragukurura. Byamaze. Noneho waranze kugira ngo nzajye kuba padiri. Ntabwo nari ko wajya kuzigura ndagazo. Ndazigura sindazigura. Walayi. Ese ni njyewe utagira akanyoni? Nako ndazigura ubwo nyine, niba bigukorera nawe uri kumva uzabyemera nyine bibonye. Ubwo bwambari. Ndaco genda ugereyo. Zanye nzapfa kuba nabibonye. Ariko ubu uri kumbona ku seti ukuntu nsigaye narakimeje. Mubona nyine gusa nyine nawe wakozemo akantu katari keza, mumenye ko kutujyana. Oya abagabo, njyewe buriya iyo naje mba nje. Nose ukoresha iyihe miti kugira nyine? Oya, ni ukuvuga ngo mwebwe ntabwo muzi utuntu tw'udukoryo. Ari udukoryo ukora niba umugabo aje ukamwereka utuntu, ariko wambonye. Ariko sha sinzi imiti nyine watera abagabo zituma bakunda, njyewe nanjye abo se baturangiye. Ubundi nta kindi kintu mbarusha, wambonye. Sha nyine mbabona nyine mbabona ndabire, ariko n'ubundi wagira ngo uri umuhungu. Ukabihinduraho iki niyo naba ndi Ni ukuri pe. umuhungu? Ukabihinduraho iki? Nyine baragukunda, sinzi imiti ubatera, ariko nyine mbabona gusa nyine ndi kubona ari iz'umuntu uvuye i Kanembwe n'amaguru. Ihe? I Kanembwe. Ku buryo wambwira gutyo muko? Sha Umva. mwana, ni ukuri ko Imana pe, tubivuge tubise, uri umukobwa. Ubwo si ukaba uri kubibaza utabibona, icyo naba nzi cyo cyose muko Wasanga nyine pfa kuba kinunze kikanungira n'umuryango. Ariko nyine umenye ko nakuvumbuye ngiye ko utari umukobwa. Ntushaka ubundi wowe wari uzangura. Okay, umbagarika iki? Nuko Hano ko twe ndi njyewe njye kwihuta. Umva uburyo ndenze ngorera ahantu hose. Ari umukobwa uje kungura namugura, ari umuhungu uje kugura namugura, njye ngorera Bivuze ngo uri hose. umutinganyi. Ntushaka ubivuga uko ubibonye. Okay, nyine mbwira icyo mbagarikiye hano, ngiye kureba umukiriya nyine hariya ruguru. Nyine dukunda ko uri kugatana mu makaritsiye go mu rugo ugiye. Nyine hari umusaza nyine njye njya kureba buri gihe, buri nimugoroba. Umusaza? Njye njya kumureba. No mu basaza none usigara aryamana n'abasaza. Wowe se kuba ari kureba umukobwa n'umuhungu ukabahinduranya utagira batabona system? Oya, uwo musaza sinuwa. Ni uwari ruguru nyine, mbabona nawe arizo nzira ucamo, ni uwari ruguru, sinzi impamvu waba utamuzi. Umu nta musaza ubagamo. Ni umusaza umwe wambara akagofero niba kari akarabo gasate. Akarabo? Hariho akarabo. Yabwo nyine reka windindira, yarangije kunyitegura ugasanga nyine bibaye nabi kandi nyine Oya, oya, urazi. oya, oya, urabizi nanjye ndabona nshaka kukugira uwo mukiriya, ndagashaka kumukiriya ubundi ugiye kujya guhura nawe, ahubwo wambwira akazina k'uwo musaza. Yeee, ngakubwira nawe umujyane. Oya, ni Reba, akazina cyaga ejo gusa bundi ukuntu wowe. wajyana umukiriya, uzi uwo mukiriya imyaka tuba tumaranye. Si wanyibwiriye akazina? Mbabarira, Ni akazina gusa. Ntabwo nakubwira izina rye. Kareka. Oya, no sinara ubundi. Ntabwo Ubundi byavamo. uri ukwanga warangije kumbwira amakaritsiye umuranga ngire n'akazi. Okay, uwo musaza nyine bamwita Bucenkende, ariko nyine akana kuzamujyana nyine ngo inshuti yanjye bamwita Bucenkende. Sha mwana, akagende nawe ubure ukundindira, bamwita Bucenkende ahubwo bayi ajya kumureba agasanga. Sawa, ntari. Okay, sawa. Ibintu ntabwo byumvikana ahubwo aracagenda nzi ko ari papa akaba ari wambaraga iriya ngofero y'akarabo. Ntumbwire ko uriya mukobwa agiye kuryamana na papa mu mafaranga agakuye he? Ayo ngoreraga ari ayo kwizigama ngo nzavemo ibi bintu tujye mu bindi. Mva wenda komeka. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Eh, chérie, narinje nyine. Waje. Gakomeye. Sha nyine nawe mu mazi iminsi waranyanze, sinzi ikibazo nyine wagize. Sinakwanga njye, buriya reka nze nkubwire. Iminsi waranyanze, ni ukuri pe. Njye reka nze nkubwire. Amafaranga yose. Genda yaguhereza yose. Hanze kubwiza umukuru. Umuhungu wanjye n'ubundi amafaranga umva hano aba ari ngubwatsi amafaranga. Gusa ndabizi ko nakora akazi gakawe. Urahira. Eh. Si wowe. Aba afite amafaranga, ngiye kanze ngubwire. Ngura. Bimwe by'utasi. Okay, nyine. Nge yose ndayaguhereza. Cyane. Eh, nge yose ndayaguhereza. Yego, papa, icyo ngukunda. Yose. Aba yareye cyane. Ntabwo ndi kubyumva neza, ndi kubyumva neza cyane, nubwo ndi kubisobanukirwa. Ntabwo ibintu ndi kubisobanukirwa. Kunsobanurira ukuntu ibintu wawe gute uri guhuza na papa wawe? Ndi mu kazi kanjye, utanzuzuguriza akazi. None njye ntabwo mba ndi mu kazi. Yego. Ntabwo Rero dukoreraga mu kazi ahantu kawe, hamwe. nanjye njye mu Ariko kazi. kwa burya ntabwo nubwo ibintu ndi kubyumva nimba biri kumwe. Kumbi wowe amafaranga dukore urarinduka ukaza ukayagura indaya, none wowe kandi nyina yatse. Uyoba ko ndangiye kuza ndabasumbya Wowe se ko abakiriya. bakugura? Ndangiye ndabasumbya abakiriya. Pa Eh. Pa. Sha nyine njye n'amafaranga aba yanzanye ndabizi. Nge Urandakaje utumye mvuga basi. Sawa. Kanze nkwereke iyo ndakora ucihangane.